Reka tubashe mwese mukomeje kwikena ibiganiro bya BTN TV. Uyu munsi ni tariki 22 ukwezi n'ukwa gatanu mwaka 2020. Iyi ni BTN TV hano ni mu Rwanda, hano ni muri Afrika. Turi muri Afrika ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10 z'ukwezi kwa gatanu n'umwaka ni umunsi wahariwe umunsi w'umunyafrika, aho turi kumwe n'umuryango uharanira ubwigenge, agaciro n'iterambere ry'umunyafrika. Umunsi w'ukwibohora kwa Afrika. Kwibohora kwa Afrika ni iki? Hano ndi kumwe n'abatumirwa bagiye batandukanye batundutse muri panafricanisme. Baraza kudusobanura byimbitse ni iki panafricanisme, ukwibohora k'umunyafrika ni iki muri make, ese umunyarwanda we n'ure ruhare rwe muri icyo gikorwa. Reka dutangire ni hamwe n'abashyitsi banjye batwibwira. Nge ndi Karera Kayura nk'uko maze kumenyera, ariko ndi kumwe n'abashyitsi bagiye batandukane. Ngira ngo reka mbahe ijambo, ndahera he, reka tutangire ku mugabo hano mugenzi wanjye. Ubwo uburinganire bwaraje, ariko uyu munsi bihangane, turaza kubasoreza. Good. Nge banyita Dr. Ismail Kanan, abandi vice chair umuryango wa Pan African Movement, ngaba nshinzwe abakozi n'imari umuryango wa Pan African Movement. Yes, ashinzwe abakozi n'imari umuryango wa Pan African. Eka noneho tujye kubari ntabategarugori mwanya nuwa. Nakoze cyane, ndi Reverend Julie Kandema, ndi commissioner ushinzwe abagore n'iterambere ry'uburinganire. Nakoze. Mwihangane, ntabwo twimanye uburinganire hano. Eka nge ni Rwanda rwanje. Murakoze. Nanjye nitwa Mpingazima Aline Benin, umuryango wa Pan African Movement. Yes, Aline, murakoze cyane. Ngira ngo mwese uko uburyo mwagiye mwivugamo mwavuzemo ikintu cya Pan Africanism. Pan Africanism ni iki muri rusange? Bukana. Murakoze. Iyo tuvuga umuryango, reka duhere kuri PAM mu Rwanda, kuko buri kintu kijya kuba hari n'umuryango wa giteje. Yego. Muswa ari umuryango uharanira kwishyira imbere k'umunyafurika mu myumvire, mu bihinda, guhinduka kw'abanyafurika mu mateka yose twagiye tunyuramo, uzwi ibyagiye biba ibintu bintu, kuko tuzakureba amateka. Ariko cyane cyane tuba turi mu rwego, mu nzego zitandukanye, ari politike, ari mu burezi, ari muri mu buzima busanzwe, ariko cyane cyane kureba uko umunyafurika yakwiteza imbere nyuma y'ibihe twagiye tunyuramo by'ubukoloni, ubucakara n'amateka twagiye tubamo ya gikoronizo. Iyo rero tuvuze African cyangwa se umunsi nk'uwo muzi ko tubiziza ku itariki ya 25 z'uko gatanu, hari impamvu yabyo turibuze kurebera hamwe kugira ngo twese tugire imyumvire y'icyo bita kwibohora cyangwa se kuki twizihiza umunsi wo kwibohora w'Abanyafurika. Muzi neza ko amateka Afurika agiye afite ibice bitandukanye, aho mu myaka ya mbere tuvuga mu kinyejana cya 1918 kugeza n'ubu ngubu ko turaza kubibona, aho mu gihe cya mbere y'ubukoroni uko byari bimeze, uko Abanyafurika bakandamijwe, uzwi habaye ibintu bya slavery cyangwa se esclavagisme cyangwa se ubucakara mu Kinyarwanda, aho Abanyafurika bagurishwaga i Buraya no mu bihugu bya Aziya n'ahandi, ndetse bagakoreshwa n'imirimo y'agahato. Nyuma rero z'uko ubucakara wenda bwagiye bugenda buyoyoka, ariko haza kuzaho n'ubukoroni. Ubukoroni nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo Afurika yari ituwe, ifite abayituye, ariko noneho bamatse ibihugu n'abakoroni baza muri Afurika, bityo bituma ubuzima buhinduka n'imiyoborere n'imikorere yo muri Afurika. Dufata imico n'ubuzima bw'Abanyaburayi. Nyuma rero ibihugu bimwe biza kwibohora, tubyite kwibohora kugira ngo twese tuze kugira, kuko hari ushaka kuvuga ati se n'ubu ngubu turatwibohora. Mbivuga ndeka tubihere mu rwego rwa politike, ko hari aho ibihugu byabonye independence cyangwa se kwigenga. Iyo rero tuvuze ubwigenge ni ukuvuga ngo ntabwo umuzungu cyangwa wadukoronije yari akidufiteho mu bihugu, kuko byagiye biva tubona independence cyangwa se umunsi w'ubwigenge. Ariko cyane cyane impamvu ya 25 z'uko wa gatanu tuyumve neza, muribuka ko ari nuko n'umuryango wa African Union cyangwa se umuryango uhuza ibihugu bya Afurika muri rusange nari nabwo washinzwe, bivuze ko iyo tariki ariho dutangira kwibuka. Ariko dushingiye kwibuka neza ngo kwibohora, twakwibuka ni ikihe gihugu cya mbere wenda muri Afurika cyabonye ubwigenge? Iyo tuvuga nka muzi ko ari Ghana, mu gihe cyaba Kwame Nkrumah, turaza kubona n'abantu bagiye batuma bibaho muri za 57, kuko ntabwo byagize 63 rumba 57 Afurika yatangiye kwibohora 57 ganite hera. Hari niyo twavuga tuti abarwaniye kuko hari aho badukuye. Naho rero tugenda twibuka
ibyo kwibuka ku munyarwanda byo biranumvikana muzi bihe twanyuzemo wenda abandi bashobora kuba batazi icyo kwibuka bivuga ariko ugomba kubimenya yabimenya kubera ko aba yaranyuze mu bihe bibi so Afrika rero yanyuze mu bihe bibi niyo mpamvu ubona ku itariki ya 25 tugira umunsi wo kwibuka muri Afrika na hanze ya Afrika ariko ijya guhisha ijya kurishihera ku rugo duhera muri Afrika rero niyo mpamvu twiheraho aho tugaragaza tuza kubibona neza ese twaribohoje ese haraho bikiri imbogamizi noneho turebe uko nyafrika niyo mpamvu dukora ino bigana ngo tubiganireho turebe ko twumva duhagaze ku murongo umwe umujyumwe kugira ngo tubuhoze burundu n'ibyongere kubaho niyo mpamvu bona rero turuzi kubikureba na teme y'uyu munsi kuko turavuga ngo imbunda zicececeke cyangwa se gucicikesha imbunda n'iterambere ubwo urumva hari impamvu imbunda zivuga kubera ko hari abasangira duke rimwe na rimwe bitana ibisambo tukarwana tupfa utu twose kandi tuzi neza ko hari ikintu hari n'undi kidukontrola ushobora kudushyira mu bibazo naho rero ubona tugira ngo twibuke turebe ibyahise none turebe ko tujya imbere n'ubuzima turimo nicyo nicyo aho ni ku ruhande rwa Afrika ariko noneho mbaze na Jiri ku ruhande rw'u Rwanda ni gute u Rwanda noneho rwisanze ruri mu mujyi umwe na Afrika muri rusange muri iyo panafricanisme ku Rwanda bwo ivuze narakoze cyane ku Rwanda ni intambwe ikomeye cyane kuba dushyigikiye cyane cyangwa twiyumva nk'aba panafricanist kuko mu by'ukuri uyu munsi turi kwizihiza Liberation Day cyangwa navuga ko mu by'ukuri bitandukanye no mu gihe watangiraga ugitangira kwari kwibohoza kw'ibihugu byibohoza bya bindi Dr yavuze bya bindi byo gucuruza abirabura byo gucuruza abanyafrika n'ibindi ariko noneho uyu munsi njyewe ntekereza yuko ibihugu noneho byose uyu munsi iyo twizihiza uriya munsi by'umwihariko n'u Rwanda ni ukwizihiza noneho kongera guhamya ko dufite gushimangira ko turi muri urwo ruhando rwo gukomeza no kwibohoza ibibazo cyangwa ingaruka zituruka kuri iyo colonialism ya kera mvuga ni rero u Rwanda rwafashe intambwe ikomeye cyane kuva mbere ndetse by'umwihariko kuva rwashinga uyu muryango wa Pan-Africanism muri 2015 ntekereza rero ko ari ikintu gikomeye cyane wenda twaza gukomeza kugarukaho tureba zimwe muri izo ngohi dukomeje kwiyemeza kwibohoza n'izihe zirimo ubukene zirimo uburinganire tukabuhamya ibyo bintu byose ni determination urumva ariko nabyo urari rw'umugore isi yose irabizi ko u Rwanda ruri rwateye intambwe ikomeye ariko nk'uko bizi mu Rwanda n'ubu turacyakataje kugira ngo tugere ku rwego noneho rurenze rushimishije cyane kandi ariko twe no gukomeza twenyine ibyo byose dusobanukirwa nk'abanyarwanda ko tutakomeza gutera imbere twenyine dufite gahunda yo gukora exchange kwigisha n'abandi mu bindi bihugu aho urwo buringanire batarumva icyo ari cyo abagore bagikubitwa abagore batarashyirwa mu myanya y'ubuyobozi ifata ibyemezo aho abagore batarabuhuka ngo bigishwe nk'uko abana b'abahungu bigishwa ibyo bintu byose nuko bimeze twateye intambwe ariko turashaka gutera intambwe irenzeho kandi tukabigendanamo n'ibindi bihugu bikiri inyuma murakoze cyane ubwo nageze hano mwangiriye neza muzana igiciro byose twageze noneho ku rubyiruko ari yo mpamvu ngiye kugana kuri Aline uruhare rw'urubyiruko muri panafricanism ese urubyiruko rurabyumva cyangwa se haracyarakazi kare haracyarakazi ni igikorwa dusa nkaho twarekeye abakuze ese cyaba ari igikorwa n'umundi cy'urubyiruko urakoze cyane navuga ko urubyiruko turacyafite byinshi byo kwiga ariko nanashimira abakuru kuri twebwe cyangwa se abayobozi bacu baratwingejeje mu bikorwa bitandukanye duhabwa platforms ni nayo mpamvu uyu munsi ndi kumwe na Dr nkaba ndi kumwe na Reverend Pasteur na kuri njye n'ababyeyi banjye ariko kuba nabashije kuzana nabo mu kiganiro nk'iki ngiki twese tuka exchanging ibitekerezo nuko hari platform aduhereza nuko hari icyo batwigisha navuga ko ari umwanya mwiza w'urubyiruko kumva yuko
nigiye cyo guteka ingova ntabwo tugiye kubakuraho ngo bave mu mwanya wabo cyangwa se bareke kudufasha ariko bari kutumentalinga bari kuduha guidance kuko ejo nejo wundi nitwe turabayobozi bejo hazaza nitwe tuzafata reka mpere mu Rwanda kuko ni iwacu ariko ni natwe tuzayobora Afrika muri rusange nitwe tuzavamo abayobozi bejo hazaza so ntabwo ari iby'abantu bakuru gusa twebwe turacyahabwa ibiganiro turakigishwa kugira ngo twumvize concept zose hari benshi babiharaniye aba babankwame kuruma abande bose twirirwa tuvuga nabo bari bakiri batoya ariko bateka inzova natwe rero tuzateka ingova tugira ibyo dukora nkuko natwe bakuru bacu ababyeyi bacu hari icyo bakoze ntabwo ari iby'abantu bakuru gusa urubyiruko biratureba ahubwo turacyafite umwanya munini dufite nuwo kwiga kugira ngo tuzakore ibikwiriye tuzubaka Afrika yacu tuzubwa ku bwo bumwe bwa Afrika twifuzwaho yarakoze cyane ubwo reka tugane kuri bakuru bacu nkuko arabivuze mutwigishe kuri panafricanism ibyo ari byo byose nkuko nababivuze warunabajije turarira muri Afrika turi no mu Rwanda uko bimeze n'amateka kuko nkuko nabivuze u Rwanda ruri bimwe muri kimwe mu bihugu bishobora kuba bigigana muri uwo mujyo umujyo wa panafricanism panafricanism muri makeya ni nabyita ko nuko nabyita niho gufata ngo guhinduka n'impinduka impinduka biravuga revolution revolution zivuga ngo hari ibibi byabayeho hari ubucakara navuze hari colonization cyangwa se kutaba ufite ubwigenge abantu bakabanyamahanga cyangwa se umuntu akagufata ufatira igihugu akagiyobora uko ashaka icyo kintu cyagiye kiranga Afrika mu gihe noneho ndi ayo mpamvu muri iki gihe ubona habamo n'ibibazo aho dusanga izo ntambara za hato na hato amapfa hamwe na hamwe atari uko Afurika idafite ubushobozi atari uko Afurika idafite ibyo twirirwa tuvuga ngo imahanga bibayo ndetse batanagira iyo tuvuga ngo matière première cyangwa ubukungu ibyo Afurika byose akenshi babikura mu mugabane wa Afurika niyo mpamvu rero abantu tujye twumva neza iki kintu kuko akenshi usanga iyo tuvuga ngo panafricanism cyangwa tuvuga ngo umuryango pa mu Rwanda abantu akenshi bitavuga ati none se Afurika yemwe mwageraye ibyo nibyo muvuga ni amagambo ariko rero reka tuvuge kuri no saha ko amagambo Panafrika cyangwa se abatubanjirije nkuko nawe yarabivuze kuko urabona mu myaka ye aracyari muto nanjye mu myaka yanjye ntabwo ndiwo muri 50 na kangahe 60 igihe navugaga abankwame Nkrumah ba Patrick Lumumba ba Julius Nyerere hari ibyo bagiye bakora ariko kuba nicaye hano Reverend Pasteur yicaye hano noneho na n'urubyiruko rukicara tukabihuza hamwe bitewe n'imyaka dufite ariko tukaba twicarana tukanabiganira ni intambwe ikomeye yakunze kuvuga kwibohoza icyo nakwita abagore kwibohora bakagira neza 50 dufite imyaka 56 umugore nta jambo yagiraga si ukuvuga watagiraga ijambo ijana ku ijana kuko muribuka ko no mu gihe cyacu cy'ingoma ya cyami umwamikazi ni we wa ashobora kuba yicarana n'umuhungu we ubwo urumva harimo ariko se mu gihe cy'ubwami ariko se kuki agomba kuba umwe kibataba abadamu igihumbi kuki yaba umwe mu badamu bagabo miliyoni ku buryo murumva haba harimo iryo kandamiza naho ngaho rero mu rwego rwanavuze kuri kote y'igitsina gore n'igitsina gabo ariko no tujye mu bukungu fate example zo mu Rwanda ntitugiye na kure yego umugore nta jambo yagiraga mu byo kuzungura ku butaka urubyiruko ibyo yavugaga n'inganzima ku byerekeranye no kuba twicaranye nawe ari urubyiruko nashobora ko najya mu kiganiro ntabwo bingombwa koza kunyicara iruhande ibyo nzi ndabizi ubwo urumva icyo iyo myumvire igomba guhinduka amashuri mu mashuri uburezi wabonaga ko kugira ngo umwana w'umukobwa yige no kugeza n'ubu ngubu tureke wenda kurebera hano hafi ko Rwanda tubona ariko rimwe na rimwe n'igihe ntege nibaza impamvu tutanarenga ibyishimo ngo biturenge by'aho Rwanda rugize kuko va hano ujye muri bihugu bya East Africa cyangwa ujye mu bihugu tuturanye cyangwa ujye mu bihugu bya kure byo muri Afrika icyo tubona hano ntabwo icyo tubona mu bindi so ni hehere kwibohora nibyo koko haracyari imbogamizi haracyari inzira ndende nawe yabivuze haracyari byinshi byo kwiga ari natwe twumva ngo twakurikiye generation ikurikira turwana n'intambara kuvuga ngo generation izadukurikira tuzayiha iki ngiyo rero icyo twita niyo mpamvu tugira bino biganiro ibi biganiro tubifate nka commemoration kwibuka
kwibuka dore bibi byabayeho mu nzira zanyuze dore ibibi bikiri mu nzira turimo muri preza cyangwa se muri kino gihe turimo noneho twabikosora gute mu gihe kizaza ariko rero igihe kirageze ko koko nkuko abantu bakunda kubivuga ko tuva mu magambo tukajya iki tukajya mu bikorwa ari nayo mpamvu ngira ngo shimangire turi mu gihe cya COVID-19 ubu challenging abantu ababwira ngo iyo biza kuba amagambo ntabwo ibi biganiro dukora tuba tubikora turi gukora muri COVID kandi dufite ibibazo bihari ese mu bibazo nibwo tugomba kwicara kwa ngo ahabwo nibwo mbona tubona imbaraga zo kuba twakora iki twakora ni nayo mpamvu rero nkuko wabibajije kwibohora cyangwa se kwigenga turi gukora mu cyo bita Africa Liberation Day cyangwa se African Day cyangwa se umunsi wa Afrika watangije mu myaka za 60 nkuko nagiye mbivuga za 60 tuyigenga muri za 60 ubundi tubara ko wagahereye muri 58-63 kuzamuka kugera mu ngugu kubera ndiye cyagenda vugaga igihugu cy'ambere cyigenga yego ariko ubundi bo tuvuga se niko bikimeze ese koko twageze aho tugera nta bihugu bimwe kuko revera bivugaga bikiri mu gukorona ariko ndashimira imana ko mwabonye neje ubundi hari amakuru agiye turaza tubibona mwamubona nka bihugu bikoresha ifaranga yitwa amasefa ya amafaranga muri bihugu bya birimo za Mali za Senegal komeze hepfo bira bihugu byinshi byagiye bikoresha amafaranga ku buryo bifata amafaranga ubukungu bwa Bufaransa bugakora iki bukaba bajya kujya muri banke nta banke buri abagira banke ikajya mu Ipari bashaka amafaranga kayo bakajya Ipari ubu mwabonye makuru ko ibyo ari byo byose imishyirano yagiba ko batazongera kujya bakora iki batazongera kujya basijya gusaba amafaranga Ipari ubwo nicyo kiri kukwereka uko Afrika igenda yigenga mu kuba ariko inzira twese turabizi iracyari ndende ariko ni wowe ni njyewe kuba twaharanira icyo kintu niyo mpamvu rero ku itariki ya 25 z'ukwa gatanu tuvuga tuti twongere twibuke twongere twinenge ni hehe twagiye buhoro ni hehe turi kugenda cyane tuhuzuze tuhita nahishimire ariko hari aho hari ibindi biki tubitegereje nk'ubu turi muri COVID-19 mwabonye ibibazo bimwe bigenda bigira hari abagiye bibaza ngo se ko Afrika tuvumbura tukabona ibintu ariko ntitubishyigikire reba nk'abari bavumbuye umuti muri Madagascar abantu bagiye bakivuga abantu bagiye bagivuga ibice bitandukanye icyambere tuvuga tuti dushimira Imana ko umuti wavumbuye muri Madagascar ariko se tugende twishime ko ari we muti ukize no COVID kuko hagomba kuba ubuhanga ugomba gusesengura nicyo rero kigiye ko kigomba kugaragara ngo nibyo koko aba scientific bazongera bicarane bagende bafata uriya muti bawujyane no muri OMS babyicara bavuga ngo ni muri Afurika ariko twikwihuta ngo tubyine insinzi itaranagera kuko COVID iracyahari so ariko dushimire ko bamwe bari kugenda babibona ariko hakiri inzira ndayo kugira ngo byose bijye mu buryo nkumva rero intambwe Afurika iri kugenda utera njyewe umbajije n'igihe ngezemo nakubwira ngo Afurika turimo turagenda hanyuma ukiraho ngaho mu kugenda haracyari inzira ndende ukiraho ngaho ubona biri kugenda kuba ku bihugu bya Afurika uko ari 54 byose urakoze naho ngaho ikibazo kikiri ikintu bita integration kwihuza kwa Afurika Afurika kugira ngo izitwa Afurika ni kuzongera ikaba iki ikaba umugabane ufatanye aho wabivuze umbajije nakubwira hamwe byego ahandi birakomeye iyo tuvuga u Rwanda tuvuze ngo muri kigiye cya COVID iyo tuvuze ngo dufunge abantu dukumire dushyiremo distance hagati y'umuntu n'undi twambare agafukamunwa cyangwa maske ku minwa cyangwa se tureke inzira kugira icyo bita kujya mu ngendo zidasobanutse hari abandi batabigenza gutya hari ibindi bihugu kugira ngo no tujye mu kiliziya dusenga Imana nizabikiza ariko Imana ifashe wifashije iyo tuvuze ngo dufunga imipaka ariko karigo cyangwa se ibicuruzwa bikomeze kwinjira buriya abantu ntibagomba ntibabareba ngo ubuzima buza mbere y'ibindi byose icyo warubajije ku kibazo nibyo koko haracyarimo challenge haracyarimo imbogamizi ku bihugu bimwe na bimwe bidashaka gukurikiza amahame y'ibindi bihugu kuko hari igihe ni cya kibazo nyine cy'abanyafurika kumva ngo kuba ngiye gukurikiza ibyo Rwanda rukora kuba ngiye gukurikiza ibyo Tanzania ni nkaho banyoboye n'ubundi nabo batangiye kunyobora ariko se bakuyoboye ariko bagukiza ubuzima ikibazo kiri hehe inzira cyari ndende ariko dukurikije mu myaka twavuze y'ubukoroni kugeza amagingo yanakubwira ko niyo byaba 2-3 ariko bikigisha abandi numva ko rimwe na kabiri burya si kimwe ariko rimwe ntabwo ingana na ze na zero bivuga niba tugeze muri rimwe hari intambwe turi gutera ariko inzira igo tugomba gushyiramo iki imbaraga zo kugira ngo tuhagere niyo rero Afurika ngo umunsi wa Afurika ntituvuga umunsi wo kwizihiza twibukaho tugira tuti
turi kuri rimwe kuki twabuze kimwe tugere kuri gatanu so nicyo rero nkunda kuvuga ngo kwibohora cyangwa ku Afrika ni uburyo ngiye mbibona mu rwego kugira ngo no kwica umutegetsi no uyufite imiyoborere mibi tugashyiraho tukazura umuyobozi ufite imiyoborere myiza hari n'umuyobozi rwose wigeze kubivuga ko kwibohora ibyo byose no kuva mu ngoyi mu butegetsi bwa gihakena gikolonize ukajya hahandi uvuga ngo noneho ndihagije mpagije n'abandi aho ngaho niho hakiri ikibazo rero mu byerekeranye n'ubuzima ubukungu mu byerekeranye n'uburezi mu byerekeranye na technology mu byerekeranye n'ibintu byinshi sector nyinshi tukiri inyuma ariko bisaba ngo duhafatanye kuko iyi si n'umubumbe niba u Rwanda tuhinga ikawa ariko dukeneye aho tuyigurisha ntabwo ariko tuzayinywa twenge niba ubushinwa bukora technology mobile phone bukeneye ko bwambo n'isoko muri Afrika so urumva rero isirake no gufashanya umva rero nkuko ari ubivuze hari ibihugu bimwe bigenda muri Afrika buguru intege ariko hari n'ibindi maze kugera ku muvuduko ariko bikicirwa n'iki bikicirwa n'amacakubiri ndetse na za conflict cyangwa intambara za hato na hato n'imiyoborere mibi ibiri muri ibyo bihugu ibyinshi unasanga byaraturutse muri icyo gihe cya gikoroni hanyuma turi tariki 25 z'ukwezi kwa gatanu zije turi mu ngamba zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 hari uburyo mwizihije uyu munsi umwaka ushize mu gihe ibintu byayimeze neza mwatugereranyiriza ubwo buryo challenge mwahuye nazo muri uyu mwaka aho uyu munsi uje hari ingamba zo kwinda COVID-19 hari n'amagambo menshi avugwa kuri Afrika bavuga ati ino ndwara nigera muri Afrika izasitanzitse ari na president n'umuyobozi wa OMS yarabyivugiye ubwe nawe n'umunyafrika turabizi n'umunyatipe ibyo bayivuze kugeza ubu ngubu nitwe bantu niho umugabane ugihanyanyaza kuri ino ndwara icyo kintu mukinsobanurire reka nke gusobanura muri buno buryo ndagira nko nkubwire niba mu Rwanda twe muri COVID-19 kino gihe ibintu bimeze nabi turimo twizize no munsi nagashya nagashya gukoreka ko tudatinya aho bimeze nabi cyane cyane ndaheruka ndatanga urugero rwo mu Rwanda kuko ahandi sinzi uko bimeze yewe unagenekereje ushobora no gusanga ahandi batari no kubyizihiza ariko amakuru mfite ni uko mu muryango wa African Union naho bari kubyizihiza ariko ntiwambaza igihugu ntiwambaza ikindi gihugu runaka ngo mbikubwire kubera gutinya ngo nubundi twabizi nubundi no kubyizihiza nta kibazo gihari byatunaniraga kubera impamvu zitandukanye mu myaka yashize twe buri mwaka turizihiza buri mwaka ku itariki ya 25 turizihiza aho duhamagara imbaga y'abanyarwanda n'abanyamahanga tukageza hafi abantu igihumbi abantu ibihumbi barindwi z'igihumbi cyangwa n'ibihumbi bibiri uko twabikoraga ku buryo twizihiza umunsi tujya ku mateleviziyo tujya muri za arena za convention tujya ahantu hatandukanye imbone nkubone tugakora ibiganiro bitandukanye tugira icyo bita icyumweru cyo cy'umunsi wa Afrika aho tugira tugenda tukaremera abatishoboye aho tugira ibintu bitadukora umuganda ndavuga urugero rwo mu Rwanda aho twubakira tugenda twubakira abadafite ubushobozi naho dukora umuganda muri rusange ko ni mateka cyangwa se ibyo dukora birahari kandi biragaragara none tukanatanga n'ibiganiro mu gihugu hose icyo rero nshaka kwereka ibyo twabikoraga live cyangwa se duhura nkuko duhura ariko murabona mu kigi cya covid ntabwo ibintu byoroshye ntabwo byoroshye kubera ko harimo icyo bita social distance cyangwa se gushyiramo metero no gushyiramo iki ntabwo rero wafata abantu igihumbi ngo bashyire ahantu hamwe akenshi ngo uzabone niyo wakodesha stade zigera kuri 20 ntabwo byakorohe washyizemo metero bari umwanya ubu rero twabikoze gute rero ahubwo twe twigiyemo n'isomo muri COVID-19 iki gihe rero mu mwaka wa 2020 turimo turabikora dukoresheje iyakuri icyo bita virtual conference nukuba ngo turimo tuzakoresha technology murabona technology ubu ngubu imaze guhambara imaze gutera imbere aho twe n'ubuyobozi ndetse n'abo tufite n'abazaturuka abazakora ikiganiro bari mu bihugu bakomokamo hari muri abakomoka mu bihugu bya Afrika bari hanze y'u Rwanda bazaba bari mu bihugu byabo byateguye iki gikorwa tuvuga cya African Day cyangwa se African Liberation Day mu Rwanda byateguwe n'u Rwanda ni Pan Africa Movement Rwanda ariko ifatanije na Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga kuko buriya ntabwo dukora turi umwe ndetse n'izindi nzego zitandukanye dukorana hafi na Leta erega nubwo tuvuga ngo turi umuryango bakunda kwita civil society abenshi bakunda kuvuga ngo ni umuryango udaharanira
udaharanira cyangwa udakorera ariko se uwo muryango wakorera he nta leta ihari twebwe rero ntabwo iryo jambo ryaratunaniye n'abafatanyabikorwa leta rero nayo ni umufatanyabikorwa nk'uko tukubwiye ko tufatanyije na ministeri y'ubuhinzi n'amahanga n'izindi nzego za leta aho ubu ngubu twe tuzabikorera kuri icyo nakwita iyakure noneho bamwe tukaba turi hano mu Rwanda abandi bari mu mago yabo ndetse n'abandi bari hanze ya Afrika dufite ibiganiro bitandukanye ni ku itariki ya 24 na 25 iyo mfashe iyo minsi ibiri kugira ngo byumvikane ubu rero twe twabitangiye umunsi no kuba twatangiye ibikorwa ntabwo ari uyu munsi byatangiye nakire ariko ibikorwa byo kuvuga ku mateleviziyo n'amaradiyo twabikoze uyu munsi tunabashimira cyane BTN kuko muri bamwe mu baterankunga biki gikorwa kenshi muduhu wa mwanya kuba re twaje tukabikora hano live no kuvuga ngo icyo ni cyambere ariko umunsi nyamukuru bita 25 hari ibiganiro twakiramo kategori zigera nka bitatu no kuvuga ngo hari gufungura ku mugaragaro bizakorwa n'abayobozi bakuru b'umuryango hakazabaho icyo nakwita ibiganiro cyangwa se speakers bazaganira ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka 2020 ni gucicikesha imbunda ariko gucicikesha imbunda kuko niyo insanganyamatsiko y'umuryango wa African Union cyangwa se umugabane wa Afrika muri no mwaka 2020 muribuka ko Afrika yihayaye icyo nakwita icyerekezo 2063 gikubiyemo ibice bitandukanye kumva rero Afrika yageze mu myaka 2020 imbunda zahagaze ni yanshingano ni namavu twayogize theme cyangwa insanganyamatsiko y'umwaka ariko hahagarika imbunda ariko harebwa n'uburyo Afrika yakwiteza imbere mu majyambere aha rero icyo tuzakora ni ibyo biganiro none habeho abazatanga ibiganiro bitandukanye ku rwego rwa miyoborere myiza hazatanga ibiganiro ku byerekeranye na ibidukikije ndetse n'imihindagurikire y'ikirere hakazatangwa n'ibindi biganiro ku byerekeye ubukungu ibyo rero nibyo biganiro bitatu insanganyamatsiko izagenderaho noneho habeho n'abitabiriye bazajya bakora iki bazatanga bazabaza ibibazo n'ibitekerezo ubwo urumva niyo sesiyo kuva saa 3 kugera saa 6 ni ikiganiro kizatwara amasaha 3 ariko ubushize muziko twabikoraga kuva mu gitondo kugera nimugoroba ubushize muziko twakoraga noneho icyo bita African Gala Night aho duhamagara abanyafrika mu Rwanda aho bava hose tugahurira nk'ahantu tugasabana bakazana imideri yabo bakazana ibiryo uko bateka bakambara uko igihugu cyabo cyambara ndavuga umuco wabo icyo twakwita imyambarire twarangiza tugaceza no kuvuga kwidagadura abakongomani bakidagadura abanyetiyopiya bakidagadura ariko ntabwo turi hari kwidagadura gusa nubwo twishima tuniga n'imico y'ibindi bihugu urumva rero ibyo ntibizabaho kuko guhuza abantu bizarangira kuri 2025 tuzarangiza ibyo biganiro n'abantu twabatumiye n'abantu rero bizitabirwa hafi n'abantu bagera kuri 300 yego binyuze muri urwo ariko binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga kubera iki kibazo cya COVID ariko si icyo gusa kuko ni icyumweru cyose navuze hari ibi biganiro turashimira amaradiyo na televiziyo aho abayobozi bamwe ba PAM ndetse n'abanyamahanga baba muri kino gihugu dufite ba ambasaderi ku buryo bazatanga ibiganiro kuri izi televiziyo zitandukanye hari za BTN nk'ibi turi kugira hari za radiyo na televiziyo RBA hari za TV10 tunashimira cyane media yo mu Rwanda uburyo arafatanya ibikorwa bacu hazatanga rero ibiganiro mu ndimi eshatu mu minsi itandukanye ku itariki ya 24-25 hari mu Cyongereza mu Gifaransa ndetse no mu Kinyarwanda aho rero abantu bazabonera umwanya wo kubaza kwibohora kwa Afrika ni iki ese Afrika igeze he ese bo babibona gute muri kino gihe ubwo rero nayingira kugira ngo nsobanure neza ariko itariki ya 24-25 na matariki rwose abantu bose uwashaka kugikurikira hari yaduhamagara kuko hari umurongo tuzatanga wo kugira ngo abantu bibageho ariko biragusaba ngo ubufite computer cyangwa mudasobwa cyangwa se telefoni yawe ukaba wabikurikira ukaba wanabaza urumva rero nicyo nabinyuje ku mbuga nkoranyambaga tuzanyuza no ku mbuga nkoranyambaga za Twitter za YouTube na he hose ariko muri kino gihe tuzakoresha iki ikoranabuhanga niho rero bitandukaniye ntibivuga ko n'ubushize tutakoranye ikoranabuhanga byarakorwaga ariko ubu twavuga ko hafi 100% tuzakoresha ikoranabuhanga kubera ibibazo muzi bya COVID-19 yego buri kibazo cyose ni ukugikuramo amasomo kugira ngo nsubire kuri jiri atubwire intambwe imaze guterwa intambwe kuva aho mugereye noneho mu Rwanda muri Afurika tube tuharetse mu Rwanda kuva aho mugereye intambwe imaze guterwa ni uruhare rwanyu muri Pan-Africanism
ni gute ibindi bihugu bibona u Rwanda nk'umufatanyabikorwa ukomeye bakoze cyane pan-africanism mu Rwanda yashyizeho inzego ku nzego z'ubuyobozi bwite bwa leta haba ku rwego rw'igihugu mu turere mu mirenge mu midugudu aho hose pamira hagarariwe bivuga ngo ibikorwa byayo birakurikirana kandi hakorwa action plan cyangwa guteganya ibikorwa imirimo hakiri kare bikagaragazwa kugira ngo abantu babyitabire kandi babishishikarizwe habaho rero inyigisho cyangwa mobilization mu buryo butandukanye nkuko Dr. yabivuze ni process ni ukwigisha abantu ni ugukangurira abantu ngo abantu batabyitiranya bumve ko igikorwa cya pan-africanism n'ubuzima umuntu agomba kubuharanira nkuko nabivuzeho kare ni uyu munsi twiziza kuri 25 n'ubwongera gushimangira guhamya urugendo hari icyakozwe ariko igisigaye gukorwa ni kinini cyane hari ibyakozwe mu nzego z'urubyiruko inzego zo guteza abagore imbere abagabo imbere abanyarwanda muri rusange bakiteza imbere ibikorwa dukora bikagurwa natwe ubwacu ntidukomeze kwirirwa duhirimbana dutumiza hanze buraya amakanzu n'ibindi ibyo byose hari abaturanyi bacu babikora ibikorwa by'abagore tukabiteza imbere tukabigura mbega ibyo bintu byose urubyiruko hari ibintu bari gukora mwarabibonye muri iki gihe cya covid aho nk'urubyiruko rwahise ruhaguruka rwatangira amaproje yo gukora nk'aya amasabune y'amasuku ibyo bintu tugomba ko ari ibintu byacu kandi tugomba kubiteza imbere ni igikorwa rero kinini cyane nk'uko mwakomeze kubyumva cyane turi kubivuga ariko intambwe turacyayita ntoya turibohora duhamya ko twongera guhamya ko tugikomeje kandi tugambiriye kujya imbere harenza ubwo rero mu by'ukuri hari ibibazo byinshi Dr. yagiye abivugaho ibyo byo guhagarika intambara hirya no hino twifuza ko Afurika yabimwe kandi itekanye ifite amahoro aho umuntu wese yumva ko ikiduhuza inyungu y'umwe ariyo nyungu y'undi nicyo ngicyo dushyize imbere kurenza ibindi ubukene tugaharanira kubuca ikintu umuntu akaba hanezerewe yishimye bwakungahaye afite ibyangombwa byose mu gihugu cyacu rero nk'uko mubibona ubuyobozi bwiza dufite bwakomeje kugenda bubiharanira pamu nayo nta kindi iri gukora n'icyo ni uguharanira ko umunyarwanda abaho neza ibyo tubigiramo uruhare muri iki gihe cya covid ngira ngo buri muntu ku giti cye n'imiryango itandukanye twarabigaragaje aho bifite ubuyobozi butujya imbere aho bifite batekereza kuri ba bandi baburage ba bandi bashobora kuba babuze akazi ibyo bintu tubigiramo uruhare buri muntu ku giti cye ntekereza ko hari ubuhamya butandukanye covid turayirwanya covid wabona umuntu ati twikiriye adafite agapfukamunwa ukamubaza uti bimeze bite nkigera hano muzi ko ari cyo cya mbere nabajije kubera iyo udafite agapfukamunwa umuntu akumva ko ashinzwe no kurinda undi kugira ngo ubuzima bwa mugenzi wanjye numve ko ari bwo buzima bwanjye mu by'ukuri rero pam iri gukora mu Rwanda mu izo nzego zose ariko nk'uko nakomeje kubivuga kwiyumva mu bunyafurika ni no kumva ko utatera imbere uri wenyine ibibaye bibera Tanzania turabyumva bibera Uganda turabyumva bibera Congo turabyumva aho bagize ikibazo cyo gupfusha abantu benshi ku bwa covid natwe bidukora aho tukumva biratureba aho batirinze neza tukabibona twumva bitureba aho barekuye abantu ngo bajye mu biterane bazenge kandi tuzi ko ari inzira ikomeye yo kwanduza iyi ndwara tuba twumva bidukozeho kandi yaba twashobora kubona igikorwa twumva ko kiba kigomba gutekerezwa kwibohora rero muri iki gihe ni no gutekereza ibishoboka kugira ngo tubone ibisubizo by'ibibazo kuba covid rero tuvuga ngo twarayitsinze cyangwa turi kuyitsinda mu by'ukuri ni muri rwa rwego rwa pamu nanone rwo guharanira gushaka ibisubizo aho ibibazo byakomeye ngo ukore uko bimeze ibya pamu mu Rwanda mu by'ukuri nge nyita ubuzima nta n'ubwo nirwa nyita umuryango n'ubuzima tugomba kubuharanira urakoze cyane ngira ngo Aline hano tuhashyize ibicuruzwa bibiri cyangwa se product ebyiri imwe ni nyafurika ikorewe muri Afurika indi ni mvamahanga nk'uko abantu bakunda kubivuga ibwo yavuye za Buraya za Amerika ngira ngo bagashyiramo akaguhitishamo nk'urubyiruko ushobora kuba icyo wahita uhitamo bwa mbere ari kimwe kivuye i Burayi cyangwa muri Amerika sinzi niba mbeye nk'urubyiruko
urabizi ibyo tuba tuvuga nubwo nkuko docteur yageze kuvugaho umuti wa Madagascar bashaka kuwishyira hariye bakakubwira ko numukini igihugu cy'Uburayi bakoze umuti bagashyira rukaba wanwa undi Burayi ntunwa Madagascar mu bifatanya gute ni zihe challenge muhora nazo nk'urubyiruko cyangwa se ubona imyumvire y'urubyiruko kwiyumva mu Bunyafrika gukunda ibintu byo muri Afrika kumva yuko bagomba guharanira ubwo Bunyafrika nk'urubyiruko mubona bigeze hehe biratera imbere harasabwa iki urubyiruko rasabwa iki urakoze cyane nk'uko bivuze kidushize products ebyiri ahangaha bakansaba gutoranyamo imwe Inyafrika cyangwa se n'inyamahanga natori ihe nk'urubyiruko reka niwe ntusubize nk'umuntu muri Pan-Africanism ndasubiza nk'urubyiruko cyangwa n'umujene nk'umuntu uri mu myaka mitoya icyo dufata bwa mbere nicyo cyakozwe n'abanyamahanga ikindi kandi ngira ngo ntituri bujye kure y'ukuri cyane uwumva ko umuntu wize hanze ariwe wize cyane yego ntago na twajya kure y'ukuri yuko turakiyubaka nk'abanyafrika ndetse n'abanyarwanda muri rusange yewe nda nuko nari nanze example kuri education turacyafite urugendo rurerure rwo gutera kugira ngo natwe ibyacu bijye kuri level za handi ariko nanone urubyiruko turacyumva yuko ibivuye hanze cyangwa se iby'amahanga ari byo biri avance cyane ikindi nuko abanyafrika twirirwa tuvuga ngo bapfira mu nzira baharanira kujya kuba hanze cyangwa iki ariko imibare minini ni urubyiruko nyine iyo mentalite cyangwa si iyo myumvire ntago irarangira ariko niyo mpamvu duhabwa platforms niyo mpamvu twigishwa uyu munsi nindamuka mbyize nkabyumva yuko ngomba gukunda Afrika nkakunda ibikorerwa muri Afrika gahunda za Made in Rwanda hano twe tugira amahirwe turazifite ubundi nakabaye naje nanambaye akenda ka Made in Rwanda ariko nyine nibiba byaguciyeho ntacyo twabihinduraho ariko izo gahunda nituzumva neza nindamuka nzumvishe nka line mfite inshuti no ingendo urugendo rwose no guhozaho mfite abo nzabwira nimbwira babiri nabo bakabwira babiri twese uyu Afrika ibi byo guteza imbere Afrika yacu twifuza bizagenda neza nakomeje kubivuga n'ubu ndacyabisubiramo urugendo ruracyarurerure cyane cyane ku rubyiruko ariko nanone twe twagize amahirwe yo kuba twarahawe platform yo kuba twaza ahantu nk'ahangaha navuga ko tuzayabyaza umusaruro cyangwa se turi kuyabyaza umusaruro kuko aya masezerano docteur yahoze avuga basinya cyangwa se abayobozi bacu basinya ntago ariho bazayashyira mu bikorwa natwe tugibigirira inyungu ba mbere nimba uyu munsi u Rwanda rwaravuze ngo ibihugu byose byo muri Afrika umunyafrika wese abona visa ari uko ageze ku kibuga cy'indege cy'u Rwanda ntago ari bo bonyine babibonamo inyungu natwe tubifitemo inyungu so urubyiruko nkanjye cyangwa n'undi wese turi kumwe nabasha kubyumva kanabibwira bagenzi be ntekereza ko urugendo ruzoroha ni rurerure ariko ruzoroha yego urakoze cyane ngira ngo amasaha nayo aba ari umwanzi w'ibyiza nk'ibi ngibi docteur mugarutseho kugira ngo pan-africanisme igerweho uruhare rw'umunyarwanda n'uwo dukurikiye muri uyu mwanya uruhare rw'umunyarwanda n'uruhe se turasabwa nuba ngo ni izi nshingano za buri munyarwanda kugira ngo wenda n'undi uzajya kutwigiraho tuzavuga ati natwe u Rwanda mukuri ratafari mbona ngira ngo Perezida wa Repubulika hari amasezerano ashaka gusinywa kugira ngo tugire isoko rimwe yatangijwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ni gute umunyarwanda yari azajya muri uwo mujyo akavuga ati nange ni rwo ruhare rwanjye urakoze iyo ubajije umunyarwanda njyewe mba fiyeri cyangwa ndishima cyane kubera ko nagize amahirwe yo kuvukira mu gihugu navuga ko mpagaze kandi nemye kuko iyo nza kuvukira mu gihugu cyari cyo muri 50 kugeza na 94 jenoside yakorewe abatutsi nubwo nari ndiho nari mukuru ariko experience nabonye mu gihe navukiye kugeza jenoside yakorewe abatutsi 94 n'imyaka n'uyu mwaka 2020 ndiho iyo ngenda mbifata mbihuza mpita mbona ko nakabaye umusemburo wa generasiyo izakurikira ibyo mbivuga kubera iki ariko nkashyiraho na reserve cyangwa se ngashyira ku rundi ruhande nkibuka ko ndi muri Afrika
kibuka ku Rwanda rwa nyuma ya genocide akura abatutsi rumaze kugira aho rugeze rugifite ego intambwe ariko at least rugeze aho rugeze nkurije amateka nagiye numva nkabaza nkibaza umwana wa Afrika ukomoka mu bihugu za Sierra Leone za Angola za Liberia noneho nkibuka umwana muri Congo DRC hano hepfo de kanahera mu baturanye ubuzima bayeho mu bibazo by'imiyoborere yagiye iharangwa ndavuga nta triste reka mbe chimwe ubunyarwanda bwanje chimwe ko mfite igihugu yewe ntandukane wenda n'urubyiruko nkuko yaravuze rwarubyiruko rugifite bya bitekerezo byo gukora iki byo kumva ko umuti uturutse muri Amerika ariwo muti umwambaro uturutse muri ariwo kuko ngiyewe nagize amahirwe kuvuga ngo ibi byose nabibayemo ariko igihugu cyanjye nibyo cyambere ntabwo ngiye kuvuga wenda nka Trump uje uvuga ati America first ariko na bintani kibi no kubona avuga ko na Rwanda first cyangwa se igihugu cyanjye imbere kuko hari ababuze igihugu babura n'ubwene igihugu ariko ngende aho mbikoretse iki ngiyo iyo hataza kuba abapanafricanist bayoborwa n'umupanafricanist cyangwa se umuntu ufite igihe cyo kuzamura reka reka mbe proud y'igihugu cyanjye kuko iyo nyakubo havuga ngo abanyarwanda ntabwo yibaga gushyiraho namwe abanyafrika biragaragara bigaragara aho dushaka kuganisha mbere nubwo ndi umunyarwanda ariko hari abandi bene wacu duhuje imibereho duhuje uruhu duhuje imyumvire duhuje n'umubabaro muri Afrika aho rero niho mvuga ngo ngiyewe umusanzu wanjye ni uwe utwumva rero umusanzu yatanga niyo kumva inyigisho akayishyira mu bikorwa yabivuze no kumva ngo igihe kirageze reka ngo urugero rwa ntizize ibyo mu magambo igihe cya COVID muzi ko Afrika twatumenyereye ko abayobozi bamwe barwara bakajya kwivuriza imahanga ariko COVID yakweretse ko noneho za bya bitaro mufite mu gihugu biri hehe ariko nkubwire ko mu gihe cya COVID hari abantu barwaye babura uko bavuga mu bihugu bya Afrika ariko mu Rwanda abantu bagiye mwumva bamwe bajya bifuza no ko barwara COVID kugira ngo bajye kubera iki urumva ntabwo nifurije ko babikora ariko nikikwereka ku buryo imiyoborere myiza umuntu urwaye COVID mu Rwanda yafashwe ikamufata yafashwe neza kugeza akisa avamo ariko harahandi ntawe ugira ubwoba bwo kurwara ubu ntawe ugira ubwoba bwo afite ubuyobozi bumufasha mu bibazo ariko hari ibindi bihugu mwumvise tujya kuri mu baturanye birahari aho umuntu arwara urajya muri hoteli muri karantene bira byita ko gushyira mu kato yego mu kato hoteli aho bagushyize urari hana amadorari igihumbi uje uhunga uvuye uyihunze uje mu gihugu ukoreho baragukiza barazahukira mu madorari igihumbi hoteli ngo ariyubamo urumva duhere kuri icyo kintu byari ikibazo gikomeye so icyo ndiye gukoreka nk'utwumva nyaboneka kubaho utagira igihugu icyo ni icyambere kundi igihugu cyawe ugikunda ute reba amateka wanyuze mutangira igihugu kunda abaturage abanyarwanda bagiye mugenzi wabo utangira ite ari wowe w'imbarutso y'impinduka ibi rero muri Panafrika aho ngano rero Panafrika movement Rwanda chapter niho turwana kugira ngo tubone ko nibindi bihugu byagira byabishyiramo byagira ikirenge mu cyo tugiye nibyo koko na revera yabivuze ntabwo twa ntabwo tumeze nk'abandi bataragira aho bagira ngo dukoma amashyi cyangwa se bakubita umudiho n'indirimbo itaratangira twe dutegereza ko indirimbo itangira tugakubita umudiho kuko nibyo bavuga ko tujyana nabyo no kuvuga rero turajyana n'ibihe nta choice dufite isi iri kwiruka isi yaba mugabane wihuta undeba no kuvuga ngo nagomba gufata uwo mujye ariko birasaba kwihangana birasaba kubahana kubaha mugenzi wawe no kwiha agaciro mbere y'ibindi byose ni nayo mpamvu umunyarwanda ubu ngubu yabonye agaciro ubwo rero kubona narabonye ndi umunyarwanda nkagira agaciro nkibohoza ni ukuvuga ngo no kubohoza abandi byanyorohera ariko kugira ngo ndwane intambara ntaribohoza ntafite agaciro ngiye kurwana guha abandi banyafrika aho ngaho naba nibeshye iwacu rero niba ari bimeze turi kugenda tubipanga mu buryo tukaba turi tayari twashyizeho umuryango Panafrika mu Rwanda pa mu Rwanda tukaba turi kuvuga ijambo tukavuga ari kijyana ni ikitwereka ko no hanze twabikora iki kuko ni wacu ntibyari byoroshye umva rero umuntu uri hanze cyangwa se umuntu udukurikiye muri kino kiganiro icyambere agomba kumenya no kwiga amateka y'ibihe bibitwanyuzemo arakomeye ararura ariko na amateka yacu niwe twebwe abanyarwanda dufite na example ya 94 irenze ikwereka iyi rero ni impamvu duharanira ngo ntihazongere kubaho genocide ukundi ntihazongere kubaho ubucakara ukundi ubukoloni bw'amatsi bihugu nibyo koko haracyari inzira nk'uko na revera bivuze ariko mfite icyizere ko generation yanjye
ifite amahirwe yo kuzaha generation ikurikira ariyo mpamvu muri tugendana n'urubyiruko twa tugira amahirwe ko n'imyumvire ya twe turiho muri generation tugenda tuyiha urubyiruko muri bo bakora iki bagenda bashyira ikirenge mu cyacu ntabwo byoroshye birasaba kurubyiruko birasaba kwihangana kuko nta ushobora kugera ku cyo ashaka atihanganye ariko urubyiruko mbone no kurubwira ngo ntukagire ubwoba gukora amakosa kuko burya no mu makosa ukora niho ukura ibisubizo byo ukikosora ukagenda imbere kuko nta n'umwana ukura wakambakamba ataguye cyangwa agendesha amaguru abiri ati kubise hasi iyo kubise hasi rero urababara ugahaguruka ngiyo intambara Pan-Africanism Rwanda turwana ngiyo intambara PAM Rwanda igira ariko n'ahandi zirahari nubwo zigenda buguru ntege ariko twe turashaka kuba imbarutso yo kugira ngo bituvuga bibe n'imbarutso yo kuba byashyirwa mu bikorwa yego bavuga ngo uko umugabo aguye siko ameneka ngira ngo noneho tujye kuri revera pasteur uruhare rw'umugore ni iki usaba urugore umugore turimo turasoza uruhare iki usaba abagore bagenzi ba cyangwa se igitsina gore muri rusange yakoze cyane abagore twahawe amahirwe twe kuzatezuka kubaye duhaye dufatireho nshimira urwego bamaze kugeraho rwo gufatiraho gukoresha amahirwe bahawe ariko ntabwo nkuko nakomeje kubivuga ntibiragera ku rwego twavuga ngo twagezeyo abagore bakomeze kubufata ya mbere muri uku kwibohora ubujiji umugore afata ya mbere rwose kumva ko agomba guteza urugo rw'imbere agateza umuryango w'imbere akagira uruhare mu kwigisha umwana buriya ni ikintu gikomeye cyane kwigisha abana wabyaye cyangwa mwabyaye umugore rero abifitemo uruhare rukomeye cyane kandi akomeze abe ya abe umuntu w'intangarugero uca bugufi kandi witeze imbere ukoresha uburenganzira bwe neza ariko by'umwihariko muri iyi gahunda ya PAM bagira ubumenyi kubiriho ibibazo nk'ibi bya COVID bafata iya mbere ibibazo by'uburwayi biriho bafata iya mbere ibibazo by'ubukene bafata iya mbere bumve ko ari abambere mu kubigiramo uruhare cyangwa umusanzu kubikemura igihe nk'iki cyo kwibohora bongere bicare hasi batekereze niki bibohoye ubujijije nibwo nshyira ku mwanya wa mbere bagomba kujijuka abagore bose muri rusange harimo abo mubona mu buyobozi nkatwe twese ariko iyo tugeze hariya mu byaro dusanga hakiri umurimo wo gukora nitwe tubifitemo uruhare haracyari hanze abagabo bashimishwa no kubona abagore bicara mu kirambi ku gihe cyo kurya abo bagabo nabo tubigishe turashaka gukorana n'abagabo kugira ngo dufatanye guhindura imyumvire ya kera yo gukandamiza umugore no kumusiga inyuma turashaka kwigisha abagabo kugira ngo bumve ko iyo uhaye imbaraga umugore uhaye imbaraga urugo nawe ubwawe ububyungukiyemo nawe ubwawe imbaraga zawe ziriyongera iyo umusize inyuma rero nta terambere ushobora kugeraho iterambere ry'umugore rero njyewe mpamya ko ni iterambere ry'igihugu ni iterambere rya Afurika ni iterambere ry'isi yose bagira uruhare bamenye amakuru biga amateka y'ibibera ahandi nk'uko nabikubwiye hari ibihugu bindi byinshi muri Afurika Dr yavuze West Africa ibihugu bimwe na bimwe usanga abagore baracyari kuri rwa rwego rwo gukubitwa baracyari kuri rwa rwego rwo kutavugira ijambo baracyari kuri rwa rwego rwo kwitwikira umutwe mu gihe wakagombye kuba ushira amanga ugafasha abandi ukavuga igitekerezo cyawe nuko rero nasanga ko abagore dufite uruhare mu kubohora abagore bagenzi bacu basigaye mu byaro ariko no mu bindi bihugu tugira amakuru y'ibihabera kuko ntekereza nk'uko nakomeje kubivuga umu Pan-Africanist utekereza yuko ngiye umugore sinzatera imbere genyine hano mu Rwanda umugore wo muri Tanzania yarasigaye inyuma umugore wo muri Congo akigenda ahetse umufuka w'ibiro ijana umugabo ari imbere ye ibyo bintu nabyo biratureba dufite rero umurimo ukomeye cyane nk'uko twakomeje kubivuga mwarimu mbashije ku bagore ariko mu by'ukuri ntitwabigeraho tudafatanije n'abagabo n'urubyiruko muri rusange kugira ngo tunashime ko mu Rwanda icyo ngicyo gisa nk'aho kigenda gikemuka na politiki hari irabigaragaza neza twageze ku rubyiruko murasaba iki urubyiruko harine kugira ngo tujye mu mujyi umwe cyangwa se rujye mu mujyi umwe kugira ngo aho bakuru bashinguye intambwe nabo bahashinze indi urakoze cyane mbere yuko navuga ngo natanga message ku rubyiruko cyangwa nagira icyo nsaba urubyiruko bagenzi banjye nabanza gushimira ubuyobozi bwacu yaba ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndetse
reka nshimire ubw'igihugu cyacu muri rusange reka nibande cyane mu Rwanda kuko navuga ko u Rwanda rwahaye platform ihagije urubyiruko yaba kuva ku rwego rw'igihugu ndetse kugera ku rwego rw'umudugudu ngira ngo ndatanga ingero zigiye zitandukanye tuvuga ubu ngubu hari inama y'igihugu urubyiruko izo ni inzego zihari zivuye ku rwego rw'umudugudu zikagera ku rwego rw'igihugu abo bantu bagize inama y'igihugu urubyiruko hari abagiye bagiye bahagarariye ba urubyiruko ruhagarariye abandi mu nama njyanama ngira ngo urabyumva mu nzego bwite za leta z'igihugu cyacu nimba bafata umubare runaka bakavuga ngo uyu mubare runaka ugomba kujya mu bafata ibyemezo karere umurenge akagari ndetse n'umudugudu ni ikintu twabanza gushimira cyane kuko burya hari ndeka nkoting his excellence Paul Kagame yigeze kuvuga ngo abwira urubyiruko ko we are not too young to take responsibilities ntabwo turi abana bo kudafata inshinga niyo mpamvu baduha izo platform niyo mpamvu batwingejinga mu bikorwa bigiye bitandukanye so ayo mahirwe twahawe reka twe tuyabyaza umusaruro urubyiruko ruhagarariwe ahantu henshi hatandukanye kugera no mu nteko ishinga amategeko dufite na ministeri ni iki se twashinjura ubuyobozi bwacu so iyi message naho urubyiruko ni ukutatesha agaciro amahirwe twahawe tukayakoresha neza kuko turashyigikiwe abakuru cyangwa se ababyeyi bacu bari tayari kutumentaringa bari tayari kuduha umurongo mwiza wo kugenderaho barahari kugira ngo badufashe ayo mahirwe nabasaba kuyakoresha tukayabyaza umusaruro turayafite menshi pe ni twebwe ahubwo koko aya mahirwe ntazagazaza kudushaka harahari tugomba kugenda tukayareba tukayafata so ni na gahunda zadushiriweho kare reverend pasteur igeze kubigaruka yuko ubu ngubu hari uru rubyiruko hari guma mu rugo youth challenge muri iki gihe cya covid yari ihari baratekereje batireka buri muntu wese yerekane icyarimo arakora turi bize dukora iki ese ni turi kuri whatsapp gusa ntituri aho ngaho dukora ubusa gusa kuko nabyo birashoboka ariko uwakoze siporo nabyo ni byiza ko turubaka umubiri wacu hari abafite impano zitandukanye abanditse ibitabo hari gukorerwa mu rugo exactly byashobora gukorerwa mu rugo ikindi kandi twanamenye gukoresha ikoranabuhanga buryo butandukanye nimba njyewe navuga ko mfite amahirwe yo kuba wenda umuntu afite ibyo akora akazi warabashe kugakorera online wumvaga ko akazi kagomba gukora ruko ukagukorwa ruko wagiye muri office so rubyiruko ni twebwe tugomba kwigisha abangaho gukoresha ikoranabuhanga kuko ni twebwe nyine turi muri monde digitale abangaho barabyina bavamo so amahirwe ni menshi ni twebwe ko kuyashaka tukayakoresha kugira ngo nitwe tugiye gutaking over ni igihe cyo kwiga kugira ngo tuzataking over natwe dufite abo tuzasigira kuko tura nyine ni uguhana ni step by step uravamo ndakajyamo uravamo ndakajyamo so natwe tuzagira icyo tuzatanga tuzasiga inkuru kimusozi so message yanjye ni iyo ngiyo ku rubyiruko amahirwe twahawe tuyabyaza umusaruro kandi ntabwo turi bato bo kudafata inshingano murakoze cyane kuva muri Panafrica umuryango uharanira ubwigenge agaciro ndetse n'iterambere ry'umunyafurika turi kugana ku musozo ngira ngo twibutse isanganyamatsiko y'itariki 25 dusoza isanganyamatsiko y'itariki 25 ni ijambo twashyize mu cyongereza ku kinyarwanda ni ukuvuga ngo gucecesha imbunda cyangwa se amasasu uko twabyita rwose ariko mu iterambere rya Afurika muri rusange ku buzima bw'umunyafurika murakoze cyane Dr. Buchanan Ismail ndetse na Revera Pastor Julie ndetse na Mpinga Nzima Aline turabashimiye cyane ngira ngo n'ikindi gihe cyose ni kari hano kuri BTN TV cyane cyane ko inari ingingo ndende abadukurikiye byose nkeka yuko hari byinshi bari bagishaka kumva ariko bitewe n'umwanya bikaba bitakunze reka mbashimire cyane ni kari kuri BTN TV reka mbashimire mwese twabanye muri kigano ngina ni kari akayura nshimire Jeff Niyonzima twari kumwe kuri technique ndetse na Trezor Ntwari bose ni abagaciro kugira ngo kigano kibagereho babigizemo uruhare iruhamba ibiganiro bya BTN TV birakomeza.